uhuje ikaze na none kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari igihe kigera ukabona connection wari ufitanye n'abantu yaracitse neza ugasanga nta n'umuntu ukiguhamagara. Hari igihe kigera bikagenda gutya nta n'ikintu wapfuye nawe izaba ariko iz'umumaro nawe izaba abandi n'ubundi se bitesha mutwe abo ngabo n'ubundi ntibajya babura. Iyo ubuzima bw'umuntu bwageze mu gutikamirwa barani nabo bagwira ugasanga nabo kujyana umuntu mu bidafite 13 aho kugira ngo babe abantu b'umumaro. Noneho rero connection z'umumaro zicika byagenze gute se ubundi ni izihe? Ubundi connection z'umumaro ni urugero wasabye nk'ahantu akazi noneho basa n'abibagiwe nimero yawe. Iyo nabahamagaye iyo bagupfuye agasoni barareka ikikuraho cyangwa bakayikupa nyine ugahita ubona ko hari ikibazo. Ikindi nko hagati y'abantu bashakanye burya connection igibura ukabona ugasanga neza connection zashitse ariko ku bantu batabana nibo mvuga cyane cyane mu hano muri iyi video kuko umuntu mubana uhita ubona aho byapfiriye inshuro nyinshi ubibona ariko nk'abantu batabana akora bataba mu bihugu bimwe cyangwa se mu turere tumwe mu ntara zimwe nibwo ujya kubona nyine ukabona umwe muri mwe yaracecetse ukabona nta connection y'igihari na habe na gatoya. Nabwo bigoye rero bigenda gute dukeneye telefone ikibabi cy'umushengesha dukeneye buji ariko y'ubururu kubabasha kuyibona batayibona ni ukugenekereza umweru noneho tugakenera n'ikindi cy'ubwo n'urupapuro. Noneho ufata nk'urupapuro ukandikaho ibyo ubona byacitseho ibi bigira gute se kuko akunda ubona mu kintu by'ikintu uko cyagendaga atari ko kikigenda cyarakendereye wenda niba ari mu bucuruzi niba ari hagati yawe na mugenzi wawe bitari kugenda neza ni mu kazi se n'ahandi hantu mana bitari kugenda neza nko wanduka ibitari kugenda neza kuri rwa rupapuro warangiza ukandika nimero zawe hejuru nubwo ngo ubanza nimero zawe noneho ukandika ibintu ubona bitari kugenda neza niba ari mu rukundo niba ari hagati yawe na kanaka sinzi ikintu kiri kwica connection hagati yawe nawe noneho ukabyandika warangiza kubyandika ugacana buji ukayikongeza ukayicana nyine ukayirambika ahantu noneho ugatwika rwa rupapuro rugashya rugashira. Ikindi kintu dukeneye nk'uko nabibabwiye ni ikibabi cy'umushengesha. Ese babikora gute? Ikibabi cy'umushengesha ni ukwandikaho nimero zawe gusa mujye mugura utwo mubona tugikomeye tutavungaguritse kubera ko wuma vuba uravungagurika kandi mujye mwitegereza neza ko uwo mbereka ari wo mugura. Hari undi nabonye munyereka ngo baba hari ko ntabwo ari wo pe mujye murebe neza hari uwo mperuka gushyiraho mu minsi ishize mu minsi mikeya nk'abajya kuri stati ya WhatsApp yanjye bwo murawuzi mwarawubonye mujye mureba ko ari wo mujye mureba ko bisa si byo byiza. Hanyuma akandikaho nimero akwandikisha ikaramu y'ubururu warangiza ka gapapuro ukakabika muri poshete ya telefone. Nta kintu gashobora gutwara telefone ntago kayangiza ikibi ni amafaranga burya amafaranga ntago ari byiza kuyashyira muri poshete ya telefone cyane cyane ibiceri inote ntago mbizi neza ariko ibiceri ntago ari byiza kubishyira muri poshete ya telefone. Hari umuntu nigeze kubona ari kubikora kuko nta kintu namubwiye bitewe n'uko nabonaga nyine ameze ariko ntabwo ari byiza kandi ubu hari abantu mugiye kuvuga ngo nizo kutamubwiye ntago ari buri muntu wese wapfa kubwira icyo wiboneye hari igihe atanacyemera ariko ntabwo ari sawa ubwo kuwaba bikora cyangwa kuwabuza bikora ajya amubuza. Hanyuma ugasengera itumanaho ryawe na kanaka rikongera rikabaho
ukongera ukavugana nawe, ukongera ugahura n'abantu b'umumaro, mbese ukongera ugahamagarwa n'abantu b'inyungu. Pana guhamagarwa n'abantu b'ibihombo, muza abantu b'ibihombo, guhamagarwa n'umuntu niba uri umushomeri ukagenda akakujyana mu ngeso zitari nziza, akaguha ya mafaranga kubera ko agufatiranye uri umushomeri, noneho ugakuramo ibituma ya mafaranga aguhaye utazabyivuza, utazayivuza muri bya bindi wakuye muri cya kintu cyabaye hagati yawe nawe, ugasanga uramagiwe n'ubuzima bwose ugutsikamirwa, ngo ugatsikamirwa bwikubye. Nizere ko mumaze kubisobanukirwa uko ngenda nsobanura ibibazo bimwe na bimwe tugenda duhura nabyo, nizere ko mumaze kubimenya. Hanyuma rero uragenda ugatuza ariko ugasenga isengesho. Nshuti yanjye, njye mvuga nti nidusenga tujye turasa ku ntego. Nimba ukeneye ikintu runaka, senga aricyo utumbiriye, wijya ku ruhande ngo nyerere we ngo naka nkabonye, no, sengera cya kintu urase ku ntego. Rega Imana nayo ibone ko turi seriye, mwese urasenga. Harimo akajagari, uyu munsi wasengeye iki, ejo wasengeye iki, nta ntuzirimo. Fata iminsi irindwi usengere ikintu kimwe, nikirangira ufata ikindi, gutyo gutyo, murebe ko tudasubizwa. Imana yacu ukuboko kwayo ntabwo kwaheze. Rega ngo kunanirwe gukora ibyiza iracyakora uko yari iri, niko iri, niko izahora. Ahubwo twebwe twitakariza icyizere, nta cyizere dufite, ndetse nta nubwo kwizera kwacu kwaragabanutse pe. Yesu yajyaga avuga ngo mufite kwizera kungana n'akabuto ka sinapi, mwabwira uyu musozi ngo vaho ukavaho. Nigeze kubaza umuntu uba mu bihugu bimwe bivamo turiya tubuto, arambwira ngo kangana n'intoboro nani n'ijisho ry'ikara, mwibaze namwe. Naravuze Imana uduhe kwizera basi. Mwakoze kubana nanjye, kunze ibyo mbagezaho, bara subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.